Buriya amazi harya ngo imbyiro ni ibiki? Ndavuga Ikinyarwanda kirananiye, mbega mbega. What? Ati bajya bavuga ngo ibirira amazi biki? Iyo amazi akweretse ko ndashaka kuyakaraba. Iyo amazi Iyo umuntu akweretse, ok, tubyihorere. Kano we Munyarwanda cyane. Nanjye ubwo- Twakire, dukomeze dukore ibindi, birananiye. Azampa karibu kuko azambura. Uri gusoma. Reka babwize ukuri, shaka kuri Korodina arimo arasoma pe, ntabwo waba udafite ikayi imbere yawe. Ntabwo irimo, birimo ni ukuri. Mu mutwe wawe uri gusoma. Nyine dore umeze ngo Wabivuze. Ikindi Nk'ibintu biri aho. Ntabwo yaba abivuze. Birashize se? Ninde wiga uko nawe afite ibyo kuvuga? Uzi ngo nawe. Mbese bigeze bavuga ngo kati. Ibyo nabifite birashize. Oya, naza n'aha ngaha mu rugo ntuzagire ikintu. Abaye. Barabandi barumva kubera ko nk'aka bagiye kugashyiramo atagasomye yaravuye ngo ariko ahita agenda gahoro yibagirwa. Byashize, ibintu byose byanabinuba. Dukore wowe. Byarangiye nawe, reka uzi ko tumaze isaha. Naho uri nyine Iyo twagiye. Dusoze nyine. Nose ubwo Iki Abaye nka Ariane cyane gasa kuvuga ko niwe nasomye. Twagiye wasabura ngoga. Twagiye. Ngo mpagarara aha. Action. Urumva wandakarira ukajya mu kazi umeze gutyo ugakora akazi nyine. Mbabarira mwana, numvaga kutabikubwira aribwo buryo bwiza bwo kutazakubona. Nyine impamvu utambwiye ni uko ntari nkwiye kubimenya. Winjira wowe nguma. Ahita yigira hehe hano? Tujya nkopera rero, ubu ngubu ngiye kuvuga ko Iyo ingenzi. ukomeje kwirabura mpita numva ntani. Style. Aho urafite ibintu. Ndababaye kuko numvaga ngiye guha umuntu nyina. Ariko ubundi nsohora. Eh? Nsohora. Sinkukubite. Uya urankubita, uransohora, ushwishwa buri kanya akubita hanze. Kandi wari busigare. Aya nta mpamvu zo kwicara hano. Okay. Mubaga urushyi ntanagusohora. Ndavuze ngo ahangaha uzajya uhareba hatinye. Uyu musatsi ko wayifunze kandi ariyo, oya, ntabwo nyifataho, twahinduye ni urushyi. Uraba ugiye kunkoraho, ndashaka unkoreho gato. Yego. Nkoraho gato nkwereke. Sorry. Uri kuzuba. Ni ukuri ndashonje. Kandi ntabwo ari kwikubwira ngo biravuze. Konegita. Nabirikodinze bazo ni ibyakoze. Wanabishyiraho ndakuzi. Scene ya gatatu mu action. Yego komana mama, none se ubwo ngubwo we? Eh? Nanjye ariko nakomeje kujya mbibona wewe data we. Yego yababa we. Yego mana yanjye, ariko si ubundi ma. Reka nkubaze. Ubundi uriya mwana barera, ubundi uzaturuka? Oya, mbwira rwose. Genda ushaka akanya umubaze. Wowe. Shamana, ejo mushaka umuntu akanamamagara koko. Uri kuvuga wasaze wapanitse. None se ni mu nkuru? Wowe wisubize wowe nyine. Ngaho twagiye. Tuza wisarama. Twagiye. None se ubundi uriya mwana nyine basa nk'umuntu ufite amatsiko. Birashize. Tracy we. Igihe kintu cyacu ngo birashize. Ntabwo yaba abivuze. Birashize se? Ninde wiga uko nawe afite ibyo kuvuga? Uzi ngo nawe. Mbese bigeze bavuga ngo kati. Ibyo nabifite birashize. Twagiye. Mbese ko numvaga nta bindi mfite byo kuvuga. Ngaho Twagiye. tugire. Mood. None se ahubwo wambonera nimero ya mama wiwe? Nabyibagiwe. Still twari dushoje. Simbizi. Twabivuze ngeze ndiko nyibuka. Se twayavuze. Orume ntabwo uyazi. Njyewe nafashe mu mutwe. Twabivuze byose. Nuko ari mu murima rwose nabyibutse. Yaba ari mu murima. Ubwo tugiye gutangira. Turashoje. Twari dushoje ubwo nari n'ubundi ngiye nigendera. Still guma aho tuve mu nzu. Ariko aguye neza. Singana n'ambaye cyane. Aguye neza. Ugabanye ukuntu hafi wagabura umwana. Mbese urabona ndi umwana wasize. Ubu neza uwo mu bakinnyi. Wakabye. Aho nakomeza avuge. Njyewe ntabwo mvuga kwa ngofero. No murezi ko yaguwe mbona ukabona watatose. Wakijoro ntabwo natse urabona hano ntabwo nicyo. Wabihishe. Nk'iyo umuntu aba yashoje gukora ibyo akora ntimukatinge mujye ngo turare mu magambo. Iminota 2. Nasoje iyo minota 2 zose bakoze. Iminota 2 iyo tuvuze. Iminota ni mike. Hari nashoje. Ndashaka nyine. Mu modoka nubwo tujyayo se tujya kuganirira hano. Ahubwo nkuzanira agatebe twicarane kuko n'ubundi akazi nakarangije. Mu modoka tugenda duhita dutaha. Njye nagushaka. Oya, nari ngiye kuvuga uburyo tugiye kubigenza. Usanga ngaho. Action. Still, ikibazo mpagaze muri kamera. Nari mpagazemo. Wamaragamo ikizi. Ako dutangire hariya. Wari uhagazemo. Nzajya mpagarara hariya kamera. Barimo kumviriza. Nari ngiye kumubaza niba atari kumva imodoka. Tukongere mu Utangire. Mood. Nongere nanjye. Tangira andi mbona dukunda tuzi. Benshi. Ndebera cya kigori. Kanogeye. Ngo kakarita kaba aba yaje yaborotse. Cyangwa ushobora kuganira n'umuntu. We araboroka. Ganira. Yemwe muba mukazi ariko. Amazi. Imbyiro n'ibiki. Ndavuga Ikinyarwanda kirananiye. Mbega mbega. What? Ati bajya bavuga ngo imbyiro amazi n'iki. Iyo amazi akweretse ko ndashaka kuyakara. Iyo amazi Iyo umuntu akweretse ok tubyihorere. Hano we munyarwanda cyane. Nanjye ubwo. Twakiriye dukomeze dukore ibindi. Birananiye. Ngiye kubaza mama ari hehe aho yatakariye. Ni ibyo ngibyo. Niho nyine niwe. Ko numvaga bigufi. Ngo dukomeze. Kandi amaze gusoma nk'inshuro magana. Ntabwo nongeye twagiye. Pole kabisa. Karame. Not karame. Karame! Nk'umuntu wari uri kure. Nk'umuntu wari uri kure. Subira inyuma nushaka kujya nk'inyuma nk'iriya gutya. Ubu mwitabe. Karame! Ibyo uri bumbwire ubwo byo nkubwira mbwira nzabyubahiriza nzabikora nyine utuntu nk'utwo. Wagiye. Mood. Action. Smo! Uzi kudahaguruka. Nose ntabwo mperekeza uhaguruka umubwira nose ntabwo mperekeza. Njye ndeba intara byashakuje. Noneho Bano baraseka. bantu ntabwo bazi ibyo barimo. Noneho baraseka nta nubwo umwuka usohoka ngo avuge basi ijambo umuntu azaryumva cyangwa se bazajya bumva abantuza abantu bareba. Ntabwo inkuru zanyu ziba ziryoshye. Tugiye gutangira niba kwirukana uzaze dukomeze iki ubutumwa urashaka uhaguruke nyine ubwire ko utashye ntabwo mperekeza se uvuga ugiye. Uramuhamagara mukigira. Ubwo ni akazi kawe gakora imisoro. Kati, Nabwo- ko nta bintu by'ubukwe wambajije nkawe. Nahise mise nkibuka kahise kaza. Twagiye. Ntabwo utaba yakuyemo. Shana na runyweraho. Wasakuza tukagira ngo Ndimo ndatongana nubwo bazamenya yuko ari ikirabo muri makumyabiri. Sina yuko yizinze nk'iy'abahinzi. Turakomeza se. Mood. Action. Ikibazo si umuntu kuva mu rugo. Steve. Wabyibagiwe. Uvuga ngo niba ugiye kumbwira Mary nawe ukijya kumbwira ngo mama nibwo koko yinjira 25. Ndamubujije. Iyi scène nzi ko yari ifite continuité. Tugakeye neza twari twakabonye. Umva ibya Mary wari ukijya kubimbwira aho twari tugeze niho mukubajije. Mama hari umwana nabigiye kukubwira ahubwo. Kandi wari umbwira ngo nanjye kukubwira ahubwo hari ikintu ntakubwiye kandi cy'ingenzi. Aho ngaho nyine bavuga ngo hari ikintu nyine cy'ingenzi nibwo mpita. Oya, niwumva mvuze ngo mama hari umwana, hari umwana uza, hari umwana nyine utuza. Naza se ubundi biragenda tuhite dukatinga. Ati umeze neza. Nasoza nibyo gusa arahita akatinga. Uhita ukatinga. Twagiye mu gushishikara. Twagiye ngiye guhita muransa, ndahita muransa kubera ko ibyo wari uvuze ntaho bihuriye. Mood. Nyine tukitegura, urabizi ko nyine ari nanjye umuvandimwe ufite azagufasha. Ndashaka kuzagufasha, uzambwire nunkenera mu myiteguro nzagufashe mu myiteguro. Se kuhita ubisuhuza gutyo nyine. Nyine njyewe mpita nkwibutsa ibyo wagombaga kuvuga. Ndashaka. Ahubwo tuzamuhamagara, ndabizi neza ari muri Kigali. Tuzamuhamagara, niyo tuzamuhamagara njyewe aranzi nk'umwana nk'umuntu twari duturanye. Azampa karibu kuko azambwira. Uri gusoma. Reka babwize ukuri, kuri Korodina arimo arasoma pe, ntabwo waba udafite ikayi imbere yawe. Ntabwo irimo birimo ni ukuri. Mu mutwe wawe uri gusoma nyine dore umeze ngo wabivuze nk'ibintu biri aho. Numvaga narebye ubu ngubu. Warebye. Numvaga ndi kubivuga neza nakamejeje. Yesu ujye mureba mu maso, ahubwo ntabwo uzi ko namwe mureba nyirabuja mu maso. Weye kundeba ntabwo aricyo kibazo, ahubwo ukuntu urimo kubivuga. Vuga nk'umuntu, none se umuntu yagusura. Bishyire mu buzima busanzwe bazi. Oya naza n'aha ngaha mu rugo ntuzagire ikintu. Abashyi. Barabona urumva kubera ko mwaka bagiye kugashyiramo atagasomye yaravuye ngo ariko ahita agenda gahoro yibagirwa. Byashize ibintu byose bya Dukore wowe. Byarangiye nawe reka uziko tumaze isaha. Nawe impundu nyine tusoze. Action. Sinari neza ko mbibonye ko mbisomye. Ntabyo nsoma. Ese wabisomye niba utari gukora uturaza hano, ucishamo amaso wihute usoze.